Benshi mu batekereza amateka y'u Rwanda abakiri bato ndetse n'abakuze bamwe na bamwe bibaza impamvu ujya kunukabona ngo mu Burundi hari misozi yitiranwa n'uruyu Rwanda, mu Bugande hari misozi yitiranwa n'uyu Rwanda, ukagera Tanzania ukayihasanga byagera muri Congo bikaba karusho. Ariko nanone muri Mozambique, Zambia, Zimbabwe, Malawi ndetse na Afrika y'Epfo inyito usanga nyinshi zihari kandi zikomoka inaha mu Rwanda binasa. Ese waba uvuga yuko imvano yabyo yabikomokaye? Muri iki kiganiro tugiye gucukumbura nyinshi mu misozi iboneka hirya no hino muri aka karere ka Afurika y'Amajyepfo ndetse y'Iburasirazuba n'iy'Iburengerazuba, ndetse tunarebe se yabikomoka hehe. Ariko by'umwihariko tugiye gutaramira ku misozi iboneka mu gihugu cya Congo, tuvuge aho iherereye ndetse n'icyatumye hitwa aho hantu. Muze dutaramane muri aka kanya n'Igihe TV. Muri kumwe n'umusizi Nsanzabera Jean de Dieu intiti itekereza ingoma. Ubwo tujye kuganira ibyo muri Congo, mwese mubangura amatwi yanyu maze musobanukirwe n'igituma muri Congo ugira icyo ugasanga hari imisozi myinshi iboneka mu Rwanda kandi yitiranwa naho ngaho. Ese byawe bikomoka kuki? Hari impamvu zigera muri eshatu cyangwa se ebyiri, zimwe muri izo zatumye muri Congo haba imisozi, ubutaka n'imirenge ndetse n'uturere twitiranwa n'utwo mu Rwanda. Ese byawe bikomoka kuki? Impamvu ya mbere, buriya muri Congo cyane cyane kivu ya ruguru ni yepfo, ndavuga igice cy'Iburasirazuba cyose, ahanini abagihanze bakomotse ino mu Rwanda. Urugero twavuga nk'uwitwa Gihunde cya Rurenge ufite gakondo ye hariya mu karere ka Rutsiro mu Rwanda, mu mirenge ya Mushonyi, Musasa, Gihango na Ruhango yo muri Rutsiro ndetse na Nyamyumba yo muri Rubavu. Burya niho Gihunde yavukiye. Nuko se Rurenge ati ambuka kiriya kivu ugiye guhanga gakondo yawe muri ariya mashyamba y'inzitane yahagize akabura rugero. Nuko Gihunde aragenda ahanga igihugu cye akita Ubuhunde. Kuva ubwo guhera muri za 1950 imisozi y'u Rwanda imwe n'imwe igenda yimukanwa ijyanwa muri ako gace. Ikindi cya kabiri, hari Abanyarwanda bagiye guturayo muri ibyo bihe bagenda bimuka basanga bene wabo. Benshi bagiye bimukana inyito z'u Rwanda ndetse zikahashinga imizi. Icya gatatu, noneho hageze kubaho n'amateka azwi cyane yihuza bibuhugu. Nyuma yuko inama y'inkotsi na bikara mu 1900 iterana irangajwe imbere na Gihanga n'abami b'abasanga ubutaka, nibwo bageneye yuko ibihugu 29 byari kuri ubutaka bw'u Rwanda bigomba guhuzwa bikaba igihugu kimwe kitari cyakabonewe izina, ariko cyaje guhabwa izina kitu Rwanda. Uko bagendaga bimuka bafata ubutaka babwomeka ku Rwanda, ni nako bimukanaga inyito z'ahantu kugira ngo izaho zibagirane, bivuga ngo ahantu twahafashe na hacu tugomba kwita izina nk'umwana tubyaye. Ngo kuko bakurambire mpanga Rwanda bagize ubuhanga n'ubuhangange bwo gukagirira imitsindo n'imbaraga zikomeye mu kwita izina aho bafashe kugira ngo amateka yarwo abashe gusakara kandi atazibagirana. Aho tugiye kubimburira tureba imisozi hatuye ni mu ntara ya Kivu ya ruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni intara ifite ubuso bwa kilometero kare 1059 n'imisago. Uturere turimo inyito nyinshi zirimo ziboneka mu Rwanda kubera ko abahatuye abahahanze bafite inkomoko mu Rwanda. No guhuza ibihugu hafashwe n'u Rwanda habutaka bwaho kugeza ubwo abakoloni bakase imipaka bahajyana muri Congo mu 1910 mu nama yabereye i Buruseli mu kwezi kwa kabiri, yemezwa mu kwezi kwa gatanu. Nuko imipaka y'u Rwanda itangira gushyirwaho kugeza 1912. Buriya umusozi tubumbireyeho cyangwa se ahantu hitwa Sake, ubundi ni uko bavuga ngo ni Sake, ariko ubundi mu Kinyarwanda ni mu Isake. Isake murayizi, ni inkoko iwacu tworora. Buriya muri kariya gace ni Sake. Sake ni Ikinyarwanda. Ahandi tusanga ahandi hitwa Mugunga. Mugunga mu Kinyarwanda, Mugunga ni umuntu wabayeho. Ni Mugunga wa Ndahiro cya Matare wabayeho asaga mu 1477.
yaragiye yimurira gakondo ye muri birabice nyuma yuko Ruganzu Ndori wari muri umuna we afata kiriya gihugu akacyomeka ku Rwanda nuko amaje kuhimukira aharima gakondo ye anahita n'izirya narye na nubu hitwa Mugunga hari umusozi witwa Kanyabayonga Kanyabayonga ni ijambo rikomoka ku mwambaro w'u Rwanda witwaga uruyonga uruyonga rwambaraga abana b'ingimbi n'abari munsi yaho yabaga ari umwambaro uboshye mu bishishwa mu birere mu bivovu by'urutoki niho babuhagaga icyo bitaga uruyonga Kanyabayonga rero wari umusozi wabogerwaho iyo myambaro kandi gakunda no kwambarwa Undi musozi no wabazairwa bakunda kwita ngo ni Rwanguba. Oya ni Rwankuba. Rwankuba ni iki? Ni Rwanda rw'inkuba ikubita yasanya. Urumva no musozi bimukanye bawita muri kare ya gace ariko mu Rwanda turafite nshi twa Rwankuba. Hari Rwankuba ya Kinyinya, hari Rwankuba ya Rushashi, nahandi nahandi dufite muri iki gihugu ndetse no mu Kabagari epfiri ya Munduga. Aho ngaho mu karere ka Ruhango hari itwa Rwankuba mu murenge Wakabagari harahitwa Goma Goma buriya nuko benshi batabizi ntabwo ari Goma ahubwo ni Ngoma ubusanzwe nubundi hasanzwe hitwa Ngoma ariko uwitwa Mombutu Seseseko amaje kubona yuko ibintu bizamukoberana byinshi bikagenda bimenyekana yuko araho Rwanda yagiye ahindura amazina amwe namwe hari yahitwa ahita Goma Goma subundi uvuga iki ntabwo ari Ngoma ahubwo ni Ngoma urumva yuko ni Ngoma y'u Rwanda ivuga ubutegetsi ivuga umutegetsi ivuga burungano Ingoma bavuza ni y'u Rwanda ntabwo ari muri Congo muri kare ya gace tuhasanga aho bita Rumangabo nubwo hahita Rumangabo ariko hari ijambo bakuru hari zina hari inyuguti bakuramo ni Rumarangabo hari ya kwita Rumarangabo asaga mu 1885 uwitwa Rutarindwa ari kumwe na se Rwabugiri baraharwaniye bahica abahunda abahicira abahunda benshi nuko ni naho umwami witwaga Muvunyi wa Karinda yaguye ingoma y'ubuhunde yigarurirwa na Rwabugiri gutyo kuva ubwo Rutarindwa agira n'ikivugo kitwaga Inyagira abahundi urumva rero ako gasozi kitwa Rumangabo niko bahinnye ubundi ni Rumarangabo kuko haguye ingabo nyinshi hari umusozi witwa Kamuronsa Kamuronsa hariya hari ubwo rwa Rwabugiri rw'umugore we Kanjogera niho Musinga yavukiye Yuhi wa kane Musinga yavukiye hariya Yuhi wa gatanu Musinga yavukiye hariya Kamuronsa Naho ubwo turacyari muri Sake hari aho bita mbonye byombi ni kuri uwo musozi witwa Kamuronsa Rwabugiri abyaye Musinga yageze atya n'inka ye irabyara agiye gushaka amazi yo kuhira ayagwaho ati mbonye byombi uwo musozi witwa mbonye byombi kugeza magingwa hari umusozi witwa Rutsiro Rutsiro nyine urumva nubundi barawimukanye no mu kare ka Rutsiro hari aho bita Bambiro aho bita Bambiro habereye imirwano ikaze ubwo Rwanda rwifatiraga kare ya gace hari na Muhanga akare ka Muhanga ko murakazi ko mu majyepfo ndetse n'umurenge wa Muhanga hari aho bita Nyange Nyange yo ni nyinshi hari umurenge wa Nyange yo muri Ruhango muri Ngororero n'ahandi na henshi yitwa Nyange hari hitwa Bweramana Bweramana ngira ngo nawo ni umurenge umwe muwo dufite wo mu karere ka Ruhango tukagira na Busasamana Busasamana na iriyo tugira Busasamana yo muri Rubavu tukagira na Busasamana yo muri Nyanza hari aho bita Kirambo Kirambo murahazi muri Karongi hari aho bita Nzoka Inzoka se si y'u Rwanda hari aho bita Gataraga Gataraga se ntimuhazi hari naho hitwa Nyamagana Nyamagana hariya muri Ruhango hari aho bita Rubona Irubona ho ni henshi hari aho bita Kibati hari aho bita Kisaro Kisaro murahazi ni muri Rurindo hari aho bita Buhimba Buhimba ni akagari ka Buhimba hano mu murenge wa Rusatira harahari hari aho bita Karongi Karongi sakare ka Karongi ntimukazi hari aho bita Rutiba Urutiba nyine ni uruya Rutiba runini duhunikamo imyaka hari aho bita Tunda Itunda se si ry'u Rwanda hari aho bita Gatare ku Gatare se ntimuhazi hari aho bita Gitwe Gitwe naho harahari hari naho gitwe se ntimuhazi hari ya mu badivantiste hari aho bita Gifurwe Gifurwe murahazi na ni muri za Burera ahacukurwa za Wolfram nyinshi hari aho bita Rukoko Rukoko ni akagari kamwe kaba mu murenge wa Busasamana
mu karere ka Rubavu hari na rutoki hadaho bita cyanzu haraho bita kibumba haraho bita rucuru rucuru burya n'icuriro aho murahaze haraho bita rugari haraho bita karengera haraho bita karambi haraho bita busengo busengo n'umurenge uri muri gakenye haraho bita mpunga mpunga ni izina ry'umuntu haraho bita buhoma buhoma ni igihugu cyakera murakizi cyabagara muri za zacyaba ingo nahandi haraho bita kanyamahoro kanyamahoro na gasozi kamahoro aho ni iwacu haraho bita kigoma kigomira hari muri nyanzira hari ndetse no muri ruhango haraho bita kahi kahi irahari hariya muri zanyagatare haraho bita bwera ibwera hari umudugudu witwa bwera wo mu kagari ka bwera umurenge wa matimba urahari haraho bita mabare mabare harahari haraho bita kabasinga na gasozi kabasinga hari nabita kabasinga barahari haraho bita zarubaya rubayira hari muri ngororero haraho bita kivuye kivuye irahari muri gicumbi haraho bita busanza busanza burahari hano mu muri kanombe nahandi nahandi haraho bita rubavu bavuse sakare ka rubavu haraho bita nyanzare usibyo ko bahita nyanzare mu rwego rwo kujisha ariko burya ni nyanza haraho bita zajomba none se jombe naha ni hari mu gihugu cy'u Rwanda haraho bita bunagana bunagana n'ubutaka bunagana urumva cyo ni ikinyarwanda gihari hari naho bisigari aho ngaho harahari naho hitwa muri bwiza utwo twose ni imisozi no turere turi mu gukira ikivu ya ruguru dukomoka inaha mu Rwanda kandi twitwa amazina y'u Rwanda inkomoko yabyo ngira ngo nayisobanuye nuko bangikurambe impanga Rwanda bahatuye bwa mbere bahahanga gakondo yabo ariko nanone uko bagendaga bahuza ibihugu kugira ngo bere mu Rwanda dufite ubu uko bagendaga bimukana nyito y'ahantu kugira ngo aho bafashe habashe kwitwa aho u Rwanda koko ntakomeze kuba abamahanga reka noneho tunyarukire mu ntara kivuyepfo n'ubutaka ufite kilometero kare ndumva zigera muri 65,000 umva n'ubutaka bunini nawe bugaragara muri kivuye epfo rero ahambere duhere naho bita Bukavu Bukavu bundi ntabwo ariryo zina ry'imwere wacu rwaho ahubwo hitwa Inkavu nuko ngo umuzungu ageze i Rwanda yabaje ngo uriya musozi witwa ngo iki baramubwira ngo ni mu Nkavu barangije baravuga ngo Bukavu bahita gutyo mu Nkavu mu Kinyarwanda bivuga ahantu hari umwaro inka zikukira zikaharuhukira zivuye gushoka hariya muri kira muri ya ruzi rwa Rusizi ndetse no mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu hitwaga mu Nkavu niwo mwimerere wow hari Remera Remera ngira ngo murayizi mu mateka y'u Rwanda ni ya kera mu Rwanda dufite za Remera zisaga 20 ariko nayo barayimukanye barayijyana hari Remera ya Kigali hari Remera ya Gatsibo hari Remera ya Musanze n'ahandi n'ahandi hari Nduba umurenge wa Nduba ngira ngo murawuzi wo mu karere ka Gasabo Nduba bivuga iwawe w'impundu ariko barayimukanye nayo bayijyana mu karere mu hariya muri Kivu yepfo mu gihugu cya Congo hari na Kibirizi Kibirizi turazifite dufite umurenge wa Kibirizi muri Gisagara tukagira umurenge wa Kibirizi no muri Nyanza ndetse n'ahandi hari na kabare kabare ni umuntu wabayeho ariko hari n'imirenge iri mu karere ka Kayonza uhari witwa kabare hari Musanze Musanze nayo irahari nka karere ariko hari n'umurenge witwa Musanze hari Kavumu Kavumu ni muri Kivu yepfo hari n'ikibuga cy'indege Kavumu ngira ngo murayizi inyanzira hari n'ahandi n'ahandi hari ubugoyi ubwo ngira ngo murabizi yuko ari igihugu cya kera aho cyari giherereye ubu ni mu karere ka Rubavu hari na Gisasa Gisasira hari ni hano mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo hari ahantu bita Musenyi Musenyi se ntimuhazi ubu ni mu karere ka Bugesera nyamara yari imutse nayo ijya mu ntara ya Kivu yepfo hari Nyabitekeri Nyabitekeri se ntimuyizi Nyabitekeri ni mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Nyabitekeri n'ubundi hari naho bita Nyabantu aho bita Kingurube aho bita Nyangezi aho bita Cyansi aho bita Rusenge Rusenge se ntimuzi wo n'umurenge uhari Nembira hari iri muri mu karere ka Burera ikaba no muri Gakenye hari Birembo Birembo nayo irahari iri hano mu Birembo ni muri Bumbogo bwa Gasabo hari Gitambi Gitambi wa mu muri Kajevu hariya
mu murenge wa ntuza wa ntarabana mu karere ka Rurindo haraho bita Nyanza. Nyanza nayo irahari iri henshi. Nyanza ifite inyito nyinshi cyane muri iki gihugu ndetse no muri aka karere. Hari kinyoni ku giti kinyoni se ubundi muhazi hariya mu mahuriro y'imihanda umanuka kuva mu majyaruguru n'ujya mu majyepfo n'uburengerazuba. Hari bugarura Bugarura nayo irazwi. Hari buhoro buhari iri henshi ndetse no mu Ruhango irahari. Hari Nyakariwa. Nyakariwa nahan irahari mu karere ka Gasabo murenge wa Gisozi umudugudu wa Nyakariwa mu kagari ka Musezero. Hari Mushaki. Mushaki se ntimuhazi hariya muri Rusizi mu kare mu murenge wa Mushaki n'ubundi. Hari Muheto. Muheto ni ijambo ry'u Rwanda kandi ni izina ry'abantu murahazi. Hari Kumunyinya na gasozi k'iminyinya. Hari abantu bita Gitovu. Hari ndetse na Kinigi. Kinigi ni umurenge wa Kinigi uri mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Hakaba n'ahandi hitwa Kazinga cyangwa se bikomoka ku Kizinga. Iyi misozi yose itwaye amazina niyo dusanga muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu ntara y'Kivuyepfo ndetse n'iya Ruguru. Ngaho rero ninde ushobora kuzana gihamya yuko buriya butaka butari ubw'u Rwanda kandi inyito yazo yaho twarayimukanye tukajya kuyihashyira kugeza ubwo imipaka y'u Rwanda ishyirwaho abaturage bahatuye bakimurirwa muri Congo bakitwa Abanyekongo. Nizo mvururu mubona ziriho na magingo ya aho Congo ishaka gutwara ubutaka ariko ikwirukana abakurambere bahanze hagakondo yabo bakatura ngo haba habo ibihe byose. Ngayo nguko rero bw'inkomoko y'inyito y'imisozi ikomoka mu Rwanda kandi ikaba ari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo na n'ubu ikigirwaho impaka na magingo ya. Murakoze murakarama naho ubutaha n'umusizi Nsanzabera Jean de Dieu intiti itekereza ingoma.